ahantu haba abantu hakunze kuba nibikona imibereho yabyo ihuye cyane n'imibereho yacu n'inyoni zirya byose bishobora kuribwa kimwe natwe ziri mu ziramba ku isi ibikona aho biba mu gasozi biba bifite amahirwe yo kumara imyaka 20 ariko iyo byitaweho nko mu byanya bikomye kiba gishobora kumara imyaka 50 hari abantu bashaka kuvuga ko umuntu ari mukuru bakavuga ko afite imyaka nk'igikona bikunze kuba ari umukara wijimye cyane bimwe bikanagira ibara ry'umweru mu gatuza hari abantu bavuga ko byambara karavate gishobora gupima santimetero 60 z'uburebure n'ikiro 1.5 mu buremere ibikona biri ku rutonde rw'inyoni bivugwa ko ziza ubwenge bwinshi kurusha izindi ndetse no kurusha izindi nyamaswa nyinshi hari abantu bajya kure bakavuga ko igikona gikuru gishobora kugira amayeri y'imibereho angana n'ay'umwana w'umuntu w'imyaka 7 ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi twebwe ubu nibwo dutangiye kugira amakuru menshi ku bikona ariko byo biratuzi kandi bidufiteho amakuru menshi cyane igikona gifite ubushobozi bukomeye bwo kumenya amasura y'abantu ku buryo hari isura gishobora kubona kigasanga kirayizi kubera ko kigeze kubona uwo muntu mbere kireba isura y'umuntu kikayitegereza cyane ku buryo kirebye ubona gisa n'ikirimo gutekereza kuri uwo muntu mu kivunge cy'abantu gishobora kumenya mu uwo kizi kigeze kubona mu minota 30 igiye kuza tugiye kuvuga ku bikona ubwenge bigaragaza uva he kubera iki bugarukira kugushaka ibyo kurya no guhunga ibyago gusa bifite imibereho yubakiye ku kubana hagati yabyo mu muryango ndetse byubatse uburyo bwo gufatanya budatandukanye cyane n'ubwacu igikona gishaka umugore umwe cyangwa se umugabo umwe bikabana ubuzima bwose iyo byapfushije kimwe muri byo bikora ikimeze nk'ikiriyo iyi mibereho bikomora he ubushakashatsi bwamenyekanye cyane bwakorewe ku bikona bwakozwe n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Washington muri Seattle ubushakashatsi bwa mbere bwari bugamije kureba niba igikona gishobora kureba umuntu kikamumenya ku buryo ubutaha nikimubona kizamwibuka John Merzeloff ni umuhanga mu mibereho y'ibinyabuzima akorera muri kaminuza ya Washington Seattle muri iri gerageza abashakashatsi bambaye ibibumbano bikoze nk'amasura y'abantu ariko ubona ko biteye ubwoba maze banyura imbere y'ibikona 7 baratambuka baragenda hanyuma twaje kwitegereza uburyo ibyo bikona byitwara mu gihe bari bagarutse muri iyo nzira n'ubundi bacyambaye y'amasura ku nshuro ya mbere 30% by'ibikona byabonye ayo masura ateye ubwoba byarasakuje cyane nk'ibitabaza ariko ku yindi nshuro ubwo bagarukaga bikababona ibikona byose byaraho hejuru mu biti byarasakuje cyane bisa n'ibitabaza cyangwa ibiburira ibindi byose nk'aho bibonye icyago gikomeye muri iyi kaminuza harimo ibihumbi by'abantu bagendagendaga ariko ibi bikona byabashije kumenya amasura y'abantu byigeze kubona mbere ibi birumvikana kubera ko amaso ari mu bice by'umubiri bikora cyane ku bikona biba biri hejuru mu biti cyangwa se biri mu kirere biguruka ariko bikaba bigomba no kuba bireba hasi ku butaka ahari ibyo kurya kureba mu kivunge cy'abantu ukamenya umwe wigeze kubona inshuri imwe ntabwo ari ibintu byoroshye no ku bantu bwabo ibikona bikuru biba bifite ubwenge bwinshi iyo umushakashatsi agifashe inshuri imwe akagikoreraho ubushakashatsi runaka kimufata mu mutwe ku buryo kimara imyaka 2 kikibuka isura y'uwo muntu wagisagariye ntabwo bizi kumenya umuntu runaka mu kivunge byonyine ahubwo bizi no guhana ahantu ubutumwa igihe bibonye umuntu bitekereza ko ashobora kubigirira nabi ku isi yose ahantu bikunda kuba ari byinshi ni muri Amerika ya ruguru bihakunda ku mpamvu zimwe n'izituma abantu nabo bahakunda abantu bakunda ahantu hagari kandi hari amashyamba nabyo nuko aho biba hose biba bizi igihe abantu bazasohorera ibishingwe biba byarafashe mu mutwe inzira imodoka zitwara ibishingwe zinyuramo ku buryo biba bizi igihe ibishingwe bizagendera n'aho bizajya niyo mpamvu ku bimoteri byinshi ibikona biba biharari byinshi kandi buri gihe kimwe mu biranga abantu ni uko ari inyamaswa z'indya byose kandi zizi kubana hagati yazo ibikona nabyo ni uko
Muri rusange twebwe abantu ntabwo dukunda inyamaswa zifite imyitwarire n'imibereho imeze nk'iyacu. Ntabwo dukunda ibikona kuko byikunda cyane kandi bizi gushaka ahari amahirwe hose bikayakurikirana. Ikindi nuko bikunda kwinjira mu buzima bw'abantu kandi hari ibikorwa byinshi bikorwa n'ibikona twebwe abantu tudakunda nko kujagajaga mu bishingwe byacu. Inkuru mbi zose zahimbwe zikavuga ku bikona kuva mu myaka ya kera cyane zagumyeho kugera n'uyu munsi. Nk'urugero, muri sinema ijwi cyangwa se urusaku rw'igikona rugaragaza ko hari ikintu kibi kigiye kubaho hantu. Nyamara mu mateka no mu bitabo bitagatifu bavuga uburyo ibikona byashoboraga gukoreshwa nk'intumwa kandi bikagira umumaro ku bantu. Byose byanditse mu gitabo cy'abami muri Bibiliya yera. Turi mu kinyejana cya cyenda mbere ya Yesu Kristo. Muri iki gihe igihugu cya Kanani cyari kigabanijemo ibice bibiri, ubwami bwa Yuda mu majyepfo n'ubwami bwa Isirayeli mu majyaruguru. Mu mwaka wa 874 umugabo witwaga Akab yabaye umwami wa gatanu wa Isirayeli, aza gushakana n'umukobwa witwaga Jezabel. Uyu mukobwa yari igikomangoma cyo muri Fenisi. Jezabel yasengaga imana yitwaga Baal. Yari imana ihuzwa cyane n'inkuba, izuba, isi n'ibindi. Iki gihe muri ubu bwami hahise hagaruka gusenga imana nyinshi, abantu barabiyoboka. Ariko umugabo umwe witwaga Eliya wari umuhanuzi aza kurwanya ibi bintu. Yarahagurutse ajya kureba umwami Akab amusaba kwicuza kubuhoraho kubera ko nibitaba ibyo ibiza bikomeye bizikubita ku bwami bwa Isirayeli. Ndahiye Uhoraho Imana y'Abisirayeli nkorera, ndavuze nti muri iyi myaka itaha ntihazagwa ikime cyangwa se imvura keretse mbitegetse. Niko yamubwiye. Umwami Akabu yanga kumwumva. Umuhanuzi Eliya arigendera. Nyuma yaho ibyo yari yarahanuye byarabaye. Isirayeli kubitwa n'amapfa n'ibindi biza byinshi, rubandira babara. Bikiba umwami Akab yagiye gushaka umuhanuzi Eliya ngo amusabe aza musabire kuhoraho akureho ibyo byago ngo araza kwemera guhinduka. Gusa ntibyakunze kubera kuhoraho yabwiye Eliya ati va hano ujye kwihisha iruhande rw'akagezi ka Kereti kari mu burasirazuba bwa Yorodani, uzanywa amazi yako kagezi kandi nzategeka ibikona bikugemurire. Ibi byagendeweho na benshi bemeza ko ibikona bifite ubwenge bwo gukoreshwa nk'intumwa. Abarebye sinema yitwa Game of Thrones barabyumva. Hari indi myizerere yasanishije ibikona n'ibyago n'inkuru mbi. Mu mijyi imwe n'imwe yo muri Amerika ya ruguru, abayobozi bagerageje kwica ibikona bakagera n'aho bategura amarushanwa yo kubirasa. Ariko kuva barashe icya mbere, ibindi byose bihita bitumatumanaho bigatangira kujya bigurukira hejuru cyane mu rwego rwo gukwepa ayo masasu. Bizi kureba ibyabaye kuri mugenzi wabyo ubundi bigafatiraho amasomo. Uramutse uhagaze munsi y'igiti ukararama ukareba hejuru nk'umuntu ufite ubwoba cyangwa se utangajwe n'ibyo urimo kureba, abakubonye bose bahita bareba yo nabo nubwo nta kintu cyaba kiriyo. Ni kimwe n'uko uramutse ubonye abantu babiri barimo kwiruka amasigamana nk'abahunga badahagarara kandi bagaragara nk'abafite ubwoba, haba hari amahirwe ko mwese muri bubakurikire mutanabanje kumenya icyabaye. Iby'amakuru muraza kubibaza nyuma. No kubikona ntabwo bitandukanye cyane n'ibi. Iyo kimwe muri byo cyishwe cyangwa se kigakomeretswa, icyo kirere cyaho hantu byabereye ibindi bikirina mu gihe kitari gito. Ibi birashimangira ko ibikona bituma naho hagati yabyo. Ntabwo bihererekanya amakuru gusa, ahubwo binahererekanya ubumenyi. Nubwo ibirenga kimwe cya kabiri cy'ibikona bivuka bitarenze umwaka umwe bitarapfa kubera ibi bihiga byinshi mu mashyamba, ariko ibibashije kubaho bimara igihe kinini birerwa kugera bigize imyaka y'ubukure. Igikona gifite amoko arenga 250 y'amajwi atandukanye kivuza bitewe n'ubutumwa gishaka gutanga. Iri ngiri ni ryo gutabaza no gutanga ubutumwa kuri bigenzi byacyo ko hari icyago kije. Amajwi nk'aya niyo bikoresha mu kwigisha abana babyo amasomo azabagirira akamaro mu buzima bwabo bwose. Iyo gifite abana bato mu cyari
maze umunsi umwe kikabona icyago nka kagoma umuntu wagihemukiye cyangwa sindi inyamaswa ishobora kukigirira nabi kivuza amajwi nk'aya menshi cyane bityo abana bagaheraho bafata mu mutwe ku umuntu iyo nyamaswa cyangwa se icyo kintu kindi atari cyiza bakazagihunga ubuzima bwose. Iyi ni imibereho idafitwe n'inyamaswa nyinshi ku isi. Abana bacu tubigisha ku rwembe rukomeretsa kumuriro utwika. Ibi tubibigisha mu buryo butandukanye ariko ikiba kigamijwe ni uko amenya ko icyo kintu ari kibi ku buryo atazagisubira. Hari abagera kure bakavuga ko niba ushaka ko amenya ko umuriro ari mubi umureka agakora kuri buji agashya akabimenyeraho. Hagomba kuba ari naho havuye guhana hakoreshejwe inkoni cyangwa se akanyafu cyangwa igitsure. Ni ugutuma uwo mwana asanisha icyo kintu n'ububabare bw'inkoni ku buryo ikindi gihe cyose natekereza gukora icyo kintu azabitinyishwa n'uko icyo kintu gihamagara inkoni. Uguhererekanya ubumenyi kw'ibikona mu buryo budatandukanye cyane n'ubwacu bisobanura ko izi nyoni zifite ubushobozi bukomeye mu gukomeza uruhererekane rw'ibisekuru byazo. Abahanga mu by'ibinyabuzima ntabwo aribo bonyine bakora ubushakashatsi ku mibereho n'imyitwarire y'ibikona. Departement y'ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo yitaye cyane ku gusobanukirwa ubushobozi bw'ibikona mu kureba isura y'umuntu kikamenya ko umuntu ari mubi wo kwitondera cyangwa se ko ari umuntu wo kwizerwa. Iyi departement ishinzwe ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika itekereza ko ubu bubasha bushobora kwifashishwa ku mpamvu z'umutekano. Mu nyoni zibaho igikona ni Albert Einstein cyangwa se undi muhanga ukomeye wabayeho mu bantu. Hari abavuga ko ibikona ari inguge ziguruka kubera ko bifite ubwonko bukora byinshi mu by'inguge zikora. Mwibuke inguge bitekerezwa ko arizo zidukurikira mu bwenge. Ahanini binashingira ku kuba arizo mu muryango wacu. Akana k'igikona kagira amezi ane ubwonko bwako bumaze kugera ku kigero cy'imikurire giteye imbere ku buryo haba habura gato ngo bibe bwuzuye. Kuri iki kigero iki gikona kiba gishobora gukora byinshi mu bikorwa n'inguge ndetse n'abana b'abantu bari munsi y'imyaka 7 y'amavuko. Kimwe mu bigaragaza ubushobozi mu gukoresha ubwonko bw'iki gikona ni ubwenge bwo guhisha ibyo kurya ngo kizabirye ejo cyangwa se ubutaha bitewe n'uko kano kanya cyumva gihaze. Habaho amoko 40 y'ibikona. Ibyinshi tuzi ni iby'umukara bifite ibara ryera mu gatuza ariko hari n'ibindi by'umukara hose biba hose haba mu mashyamba mu byaro ariko cyane cyane mu mijyi kubera ko niho bibona ibyo kurya byinshi bitewe n'uko birya iby'abantu barya. Kuva mu bihumbi by'imyaka ishize abantu bafata ibikona nk'inyoni mbi zisa n'izisobanura inkuru mbi cyangwa se ibyago mu bantu. Ntabwo harashira imyaka myinshi abantu batangiye gukora ubushakashatsi ku bikona bagamije kubimenyaho byinshi. Icy'ingenzi bashaka kumenya ni uburyo izi nyoni zitarusha izindi zose ubwonko bunini ariko zikarusha izindi zose ubwenge. Inyoni irusha izindi ubwonko bunini ni Autriche, kasuku nayo igakurikiraho, ariko izi zose igikona kizirusha ubwenge nubwo kasuku izirusha gufata mu mutwe ariko igikona gikora amahurizo menshi kandi akomeye kurusha kasuku. Mu birwa bya Nouvelle-Calédonie muri Oceania niho hatangiriye ibikorwa byo gukora ubushakashatsi ku bikona bitewe n'uko hano ariho haba igikona bivugwa ko kirusha ibindi byose ubwenge. Mu 1993 hari abashakashatsi bo muri kaminuza ya Auckland bavumbuye ko ibikona byo muri ibi birwa bya Nouvelle-Calédonie bifite ubushobozi bwo gukoresha bimwe mu bikoresho. Mwibuke gukoresha ibikoresho nibyo byatumye abantu baba inyamaswa ziteye imbere kurusha izindi zose. Umunsi umuntu yahagaritse kwica inyamaswa akoresheje inzara n'amenyo bye ahubwo akiga kugegena ibuye n'ibisongo akaba ari byo bagisha inyamaswa, agashobora kuvumbura umuriro akotsa iyo nyama akayirya yoroshye, nibwo yari abaye inyamaswa y'umwihariko itandukanye n'izindi zose ari nayo mpamvu dutegeka izindi zose. Babonye uburyo ibikona bya hano byifashisha ibiti mu gukurura imbuto ziri kure aho bidashobora kugeza iminwa. Urugero, niba hari urubuto gishaka kurya kandi rukaba ruri ahantu mu kobo, kizi gushaka gati kameze nk'agakoza inkonzo kikagakoza muri ka kobo kikazamura rwa rubuto. Ibikona byo muri Nouvelle-Calédonie ntabwo bizi gukoresha ibikoresho gusa ahubwo bizi no gukora ibikoresho. Russell Gray ni umwe mu bakoze ubu bushakashatsi.
Biratangaje cyane kubona igikona kinyura mu nzira zitandukanye mu gikora igikoresho. Mbere na mbere twabonye igikona gica agashami k'igiti, ariko nabwo ntago cyaciye agashami kabonetse kose, ahubwo cyashatse akujuje ibiri bugifashe. Nyuma yaho cyafasha ku gashami kirakagonda ku buryo kamera nk'inkonzo aho gashobora gufatana ikintu. Birashimishije cyane kubona inyamaswa ikoresha ingufu zingana uko gukora igikoresho cyo kwifashisha. Haramuka atatu y'inyamaswa z'igasozi zishobora kwikorera ibikoresho. Ni inzovu, inguge, n'ibikona byo mu birwa bya Caledoni. Inyamaswa eshatu mu moko miliyoni esheshatu y'inyamaswa z'igasozi ziba ku isi. Abantu baratangaye cyane ubwo umushakashatsi witwa Jane Goodall yagaragazaga ko inguge zishobora gukoresha ibikoresho, ariko ntabwo inguge zagaragaje ko zishobora kwikorera ibikoresho byo gukoresha. Iyi ni nayo mpamvu hari abantu bavuga ko ibikona ari inguge ziguruka. Mu magerageza atandukanye yagiye akorwa n'abashakashatsi mu birebana n'imibereho y'inyamaswa, hari aho bafashe inyama bayishyira mu gasanduku aho igikona kidashobora kugeza umunwa. Bafata agati karekare gashobora kugera aho iyo nyama iri, nako bagashyira mu kandi kazu aho igikona kitageza umunwa. Barangije bafata kandi gati kagufi bagashyira hafi aho icyo gikona kireba. Birasa n'ihurizo rifite amapfundo menshi. N'umwana w'umuntu byamusaba gutekereza cyane ngo amenye uko abigenza. Kugira ngo igikona kigere kuri ya nyama cyanyuze muri izi nzira zose, mbere na mbere cyarabanje kitegereza ya nyama, kibona ntabwo gishobora kuyigeraho kandi kirayishaka. Cyarebye impande zose, kirahindukira gifata ka gati gato gishobora kugeraho, kigakoresha gikurura kandi gati karekare kari mu kazu. Kirangije gifata ka kandi karekare kigakuruza ya nyama iri mu gasanduku. Ni ugukoresha igikoresho mu gufata ikindi gikoresho cyo gufatisha ibyo kurya. Usibye twebwe abantu, inguge ndetse n'ibikona, nta yindi nyamaswa iragaragaza ko ishobora gukoresha igikoresho mu gufata ikindi gikoresho cyo gukoresha ibyo ushaka. Ibi bisaba imikorere y'ubwonko iteye imbere. Bitekerezwa ko ubushobozi bwagize umumaro ukomeye cyane mu iterambere ry'inyoko muntu, ndetse ko aribwo bwatugejeje aho tugeze uyu munsi. Igihe umuntu yashoboraga gukoresha ibuye mu kumena irindi buye kugira ngo abone irityaye ryo gukoresha mu gusongora igisongo cyo kwicisha inyamaswa, nicyo gitekerezo gisa n'ikiruta ibindi byose mu bitekerezo twagize. Iki gitekerezo cyagize akamaro kurusha ka internet. Aho biba ibikona bikuru bifite abana nibyo biba bifite inshingano zo kugaburira abo bana babyo, ariko ntabwo aribyo byonyine bibitaho. Uyu nanone ni John Marzulaf. Bimwe mu bikona bifite umwana bifashwa kumurera nk'ikindi gikona cy'ikigabo cyangwa ikigore kiba cyaragumyeho cyavukiye mu gihe cy'umwaka umwe cyangwa ibiri, ubundi kikajya gifasha ababyeyi bacyo kugaburira abavandimwe bacyo bato. Igikona iyo kimaze gukura gishaka ikindi bidahuje igitsina bikabana kandi bikazagumana ubuzima bwose. Abana bibyaye iyo bamaze gukura bava aho ngaho bakajya gushaka ahandi baba, ariko hari ubwo batinda kugenda bakaguma aho ngaho bagafatanya n'ababyeyi kwita ku bavandimwe. Neza neza nkatwe, bitekerezwa ko kwitabwaho ndetse no kurindwa kw'ibikona bito bikozwe n'ibikuze bifasha ibikiri bito kwita cyane ku kwiga amasomo mashya y'ubuzima, ari nabyo byihutisha gutera imbere ndetse no gukura ku bwonko bwabyo. Mu yandi magambo, inyamaswa zifata igihe kinini cyo kwita ku bo zabyaye nizo zigira ubwenge bwinshi kurusha izibyara, zikarekera aho ngaho abana bakikuza bakimenya. Ibikona bifite imibanire itangaje cyane ijya kumera nk'iy'abantu bo mu burengerazuba bw'isi. Nta nguge n'imwe ifite imibereho aho umugore n'umugabo babanabo n'abana babo kandi bakabarera mu gihe cy'imyaka myinshi babifashijwemo n'inshuti n'umuryango. Ku bikona, buri muryango uba ufite ahantu hawo hihariye udakunda ko hari izindi nyamaswa ziza kuhinjira. Ku bikona, urwego rw'ibanze rw'ingenzi mu mibanire yabyo ni umuryango. Ibikona bikuru bimara igihe kinini mu mashami y'ibiti hafi y'ibyari byabyo bireba niba nta mwanzi ushobora kuza kwibasira abana babyo. Inshuro nyinshi abana b'ibikona baba biteguye kuva mu byari by'ababyeyi babo iyo bagize ibyumweru bitatu by'amavuko, gusa buri gihe siko bigenda. Mu mijyi minini nka Tokyo, hamwe mu hatuye abantu benshi ku isi, abantu n'ibikona bategetswe gusangira imibereho. Iyi ni imibereho itorohera abantu buri gihe. Ubuyobozi bw'umujyi buhora butegura imikwabo yo gusenyera ibikona mu biti byo ku mihanda, ariyo mpamvu ibi bikona nabyo bihora bihindura ibikoresho by'ubwubatsi. Bitwara imyenda yanitse ku migozi za porte manteau ndetse n'ibindi bikoresho byose bishobora kubaka ibyari bikomeye
kandi biri mu bunini bungana nuko ibyo bikona bingana. Ibi bigaragaza uburyo ibikona bizi guhitamo imibereho bitewe naho biri. Ikibazo nuko mu mijyi nka Tokyo ituwe n'abantu benshi, irimo n'ibikorwa remezo byinshi, ibikona bikunda kwarika ahahurira insinga z'amashanyarazi, ku buryo nko muri Tokyo hakunda kuba hibura ry'umuriro w'amashanyarazi mu bice bimwe na bimwe, ndetse bigatuma zimwe muri gari ya moshi zisubika ingendo igihe umuriro w'amashanyarazi wabuze muri gare. Iyi niyo mpamvu kompanyi z'amashanyarazi ziba zarashyizeho amatsinda y'abantu bashinzwe kurwanya ibikona. Akazi kabo ni ukuzenguruka umujyi basenya ibyari by'ibikona. Ikibazo ni uko badashobora kubinesha. Iyo barimo gusenya ibi byari, ibikona biba bizenguruka hejuru yabo ku buryo bamara kubisenya bihita bitangira kongera kubaka. Bigira ijwi ryihariye kuri buri cyago bibonye. Hari uburyo bivuga iyo bibonye umuntu bikeka ko yabigirira nabi, hari uko bivuga iyo bibonye injangwe, hakaba n'uko bivuga iyo bibonye indi nyoni nk'agaca cyangwa se cyanira gishobora kubigirira nabi. Aya majwi biyavuga bihuje abana babyo, bityo nabo bakazakura bazi ko ijwi runaka ritabariza icyago runaka. Muri rusange abashakashatsi babaza amajwi arenga 250 atandukanye avugwa n'ibikona. Bitekerezwa ko buri gikona gifite amajwi abiri yacyo yihariye atagirwa n'ikindi cyari cyo cyose. Hari rimwe rivugira hejuru gikoresha iyo kibwira abana bacyo, hakaba n'irindi rivugira hasi gikoresha iyo kivugana n'ibindi bikona byo mu muryango wacyo. Ubu ni ubwoko bw'itumanaho ubundi buzwi ku nyamaswa ziteye imbere mu mitekerereze no mu mibereho. Abana b'igikona baba bashobora gukomeza kubana n'ababyeyi babo kugera bagize imyaka 5. Nta yindi nyoni rera abana bayo mu gihe kirekire gutya. Abantu nibo nyamaswa zirera abana bazo mu gihe kirekire. Umubyeyi w'imyaka 80 ntabwo atinya kureba igitsura umwana we w'imyaka 50. Ibi nabyo biri mu bitugira inyamaswa zirusha izindi zose ubwenge. Ikindi bitekerezwa ko kitugira abanyabwenge n'ibihangange ku isi nuko turya ibintu byose bibaho bishobora kuribwa. Nibikona nuko nabyo birya byose. Kubaho ubuzima bugutegeka kurya amoko atandukanye y'ibiribwa bisobanura imvano y'ubwenge bwa zimwe mu nguge na zimwe mu nyoni. Kurya amoko anyuranye y'ibiribwa bituma ibice byinshi by'ubwonko bikora neza, bityo bigashobora gusesengura amakuru menshi yinjira mu bwonko. Iyi nyamaswa irya imbuto gusa, ubwo ibiza ubwoko bumwe bw'ibiribwa. Ariko kubera ko ibikona birya imboga, imbuto n'inyama, bifite ubushobozi bwo kumenya no gusobanukirwa ibiribwa byose bigamije kumenya uburyo bwo kubirya. Kumenya uburyo bwo kurya ibiribwa runaka bisaba ubwenge bwinshi. Nk'ubu buri kiribwa cyose turya tuzi uburyo bwo kukirya. Hari ibyo duteka, hari ibyo turya bidatetse, hari ibyo twotsa, hari ibyo dutara. Kubikona naho nuko. Nk'urugero, hari ubwoko bw'imbuto zitwa noa. Ni utubuto tuba turi mu gikono kimeze nk'urunyobwa, ariko cyo gikomeye cyane ku buryo kukirya bisaba kugihondesha ikintu nk'inyundo kugira ngo kimene ubone akabuto k'imbere karibwa. Ibikona bikunda izi imbuto cyane. Mu kuzirya kirufata mu kanwa, kikarugurukana, kikazamuka mu kirere, kikagera mu ntera runaka, kigapima uburemere bw'urwo rubuto, kikanapima intera kigezemo, kikanareba niba hasi ku butaka ari ahantu hakomeye cyangwa horoshye, ubundi cyabona hakomeye kikarurekura rukikubita ku butaka rukamanyuka, akabuto karibwa kakavamo, kikakagumishaho ijisho aho gatembera hose ku buryo ntawe akagitwara, ubundi kikamanuka kikagafata kikakarya. Ibikona binagera kure bikajya mu mihanda ya kaburimbo ahari za feu rouge, bikajya birekura izi imbuto zikagwa mu muhanda muri kaburimbo, ariko bikabikora ari uko ariya matara yabaye umutuku ku buryo ibinyabiziga biba byahagaze. Imana yo nyine zigiye biba byarafashe icyo gikona ngo gitekereze kimenye ko itara ryatse umutuku ibinyabiziga byose bitegekwa guhagarara ku buryo umuhanda uburi nyabagendwa ku bitari ibinyabiziga. Mu nyamaswa zibaho zose, izifite imibanire iteye imbere hagati yazo nizo zize ubwenge kurusha izindi. Ni abantu barusha izindi nyamaswa zose kubana no gukorana hagati yabo. Ni inguge zizi kubana hagati yazo zikanagera aho zirera abana bazi igihe kirekire. Ni kasuku zizi kubana kugera naho zimenya kwigana amajwi y'abantu. Ni ibikona birera abana babyo kugera no ku myaka 5. Ni inzovu zibyara abana bake mu buzima ariko zikabitaho kugera bagize imyaka y'ubukure, n'izindi nyamaswa zitari nyinshi. Ibi ntabwo ari ibintu bipfa kwikora gutyo gusa, kubera ko kubana n'abandi ndetse no kubaka imibanire bisaba ubwonko bw'ikinyabuzima kubaka ubushobozi bukomeye cyane bwo kwiga no gufata mu mutwe ku rwego rwo hejuru.
nk'ibikona bikunda guhurira ahantu hamwe ari byinshi bikaruhuka bigasangira cyangwa se bigakina. Buri gikona muri ibyo biba biraho iyo kigize aho gihurira na kigenzi cyacyo hatari muri iryo tsinda kirakibuka kandi kikibuka aho byahuriye. Ntabwo birangirira aha, ahubwo kiba kinibuka ubwoko bw'imibanire bifitanye. Ibyo nta nyamaswa yabishobora idafite ubwonko buteye imbere mu mikorere no mu mitekerereze. Iyo bapima urwego rw'imitekerereze y'inyoni nk'ibikona, bakoresha uburyo bumwe n'ubwo bakoresha mu gupima ubwenge bw'abana bato, abana b'abantu. Twebwe abantu, kimwe mu bidutandukanya n'izindi nyamaswa nuko umuntu afite ubushobozi bwo gutekereza ukunda ashobora kuba arimo gutekereza cyangwa se yiyumva. Niyo mpamvu tuzi kubabarana n'abababaye tukishimana n'abishimye. Ibi babyita la théorie de l'esprit. Ibi nibyo bifasha umuntu kujya ku ruhande akareba ibirimo kuba ashingiye ku byamubayeho. Abana batangira kumva ibi ngibi bashingiye ku bihano bahabwa mu miryango yabo iyo bakiri bato. Cira nikubite. Ibi bigenda bikura uko agenda kura kugeza ubwo amenya kubabarana n'abababaye cyangwa se akishimira ko abandi bishimye no guhangayikishwa n'ibiba ku bandi. Twamaze igihe kinini dutekereza ko abantu ari bo bonyine bafite ubushobozi, ariko hari izindi nyamaswa zirimo n'ibikona nazo zifite ubushobozi. Ibi bigaragarira mu buryo ibikona bihisha ibiribwa byabyo. Gishobora gufata agace k'inyama kikagahisha ahantu, cyabona bigenzi byacyo byakibonye kikaza kugaruka kikimura ka gace k'inyama, cyangwa se kigafata urubuto mu kanwa kigakora nk'aho kiruhisha ahantu kandi mu by'ukuri cyarugumanye mu kanwa kikajya kuruhisha ahandi. Hari abashakashatsi bagiye babona ibikona bikora ikimeze nko gushyingura cyangwa se kiriyo. Igihe hari kimwe muri byo cyapfuye, ibindi bihurira hafi yaho cyapfiriye bikamara umwanya munini bihazengurutse bihagaze ahantu hamwe bisa n'ibikoze uruziga bicecetse nta na kimwe kivuga, nyuma bikaza kugurukira rimwe nabwo bicecetse nta gikoma. Naha dusoreje iki gice muri iki kiganiro tubashimira kuba mukurikira.